The Future, Dani. Lil Beats on the beat. Mukobwa mwiza, egera hino mwibwirire iryo jambo. Nyegera, nyegera, baby, baby, you forever urukunkoze. We, ntabwo umuzi ubundi buriya. Ndetse ni ukumubona ko uriya tugendana, man. Uramuzi uriya? Uzi ko muri iyi karitsiye, man, nanjye ufite umwana muzima, man. Noneho reka njye nkwisabira akantu kamwe. Ntayo. Ziyongoza ikinko ku munsi umwe nicyo. Taswera, ahubwo nzakwica ahubwo kanya ukuntu ubonye no kumuranza ahita nkwica. Wasanga kandi yawutira twatsi nk'umwana. Ah, kajya. Muri idage bana. Cyane, ahubwo none ntari bro. Reka. Reka ngiyena ntari, man. Hano tuvugane. Kise kandi muvana. Hano tuvugane nyine. Urabona n'agatebo uba wakiyegereje wagira ngo wari uzi ko ndi buze. Ariko waraye? Anaraye nyine iyo hirya mu mihanda n'arasaka. Gahunda ya guma mu rugo urayizi? Abana ndayizi, ariko mba numva ireba leta. Leta ni iki? Si abaturage? Reba nk'umwaka ushize ntacyo wimariye, ariko n'igitekerezo. Asha, ntabirenze, icy'ingenzi ni uko mba nariye abantu. Boss, byahiye. Nirire. Ubu se byahiye, petit? Gatunganye, gatunganye, nizere ko mwatetse bya bintu nkunda. Twabitetse rwose, ntugire ikibazo. Inzara nari mfite yandwazaga. Erega nijoro waburaye nawe ndababara. Reka byihoreye muvande, reka nyine urebye ubyumva tu, ni ibibazo biba biri aho. Mba nawe wibereye no kuri ka Bibiliya yala ni ubugari ndagaze uyu munsi. Ndakongeza, petit, ndakongeza rwose. Karanahiye, karanahiye tu, karanahiye. Abahiye rwose. Ndakashe ahubwo se ubu nizere ko watetse bwinshi tu. N'imboga zirahumura neza ukuntu fresh. Ntubona ebana shate gusa. Ariko Cyose dusenge. kandi. Tune dusenge, ibintu byose bibanza kugiramo Imana. Ayo masengesho yanyu ntaribi. Turagushimye ifunguro riteretse imbere ritunganye, amen. Ikibazo nawe usenga birebire. Ebana ni umuti kagati. Ah man, kurira hanze ndabona ari ibibazo. Ubu hagize akadusahura muri uraza akadusahura hanze tukigira mu nzu. Wapi man, ntawuze ya masasu urabona butakeye. Nyamara Nawe, man. Sha, ngenda akeka ko ari buze. Ntabwo ari buze, man, amasaha yakuze. Sha, ngenda ndabyiyumva, aretse tukigira mu nzu. So nagiye gusura abavandimwe, uretse ndaza kukubwira. Bivuga cya kijama kiraje, cya kindi cy'urutwe runini wagira ngo mu mutwe banditsemo isaha. Nkorera akantu kamwe, hisha bino biryo noneho ugende. Yaha, sha, turaba man Dani. Neza, man. Nari narakubuze kwezi, uko amezi abaye 6 ntakubona. Reka se man, mba mari pe. Igihe bihuda se? Se man, nahise nyine kubasura. Ntari nyine, reka tugereyo. Si uburyo nari gukumbuye wawe. Nanjye nuko, man, nari mbakunda. Niko garafe uno mushyitsi se man? Sha, gusa nyine uno mushyitsi ni hatari tu, muzandura niko. Amakuru ki se, man? Cyane neza, man. Asa umubyibuho none usigaranye. Urabibona nawe. Twagira ngo wabaye yasire, man. Sigaye nirirwa muri gym, man. Sha, niyo mpamvu pe. Mwe muretse mutanyibageza, ahubwo sitorine muhure nayo mu nzira nze kubasura. Ehe. Uzi ibimbayeho? Kagire inkuru rero. Mana yanjye, muye n'inzoka. Urabeshya, man. Cyangwa ukundi ibiganiro byo ntubibura, twatiyoka nyine twahuye hepfo, ndatuzi tumwe twafite duciriritse. Wapi, man, uzi umutwaro ufite wanganaga ngo bugari mwasize munsi y'ameza. Ibitizo buzima yabonye, man. Iki? Oya man, winuka mwana, kuko umutwaro nuko wangana. Agatsima se nawe agatsima ndakemera, byo byo byihorera. Sha, nawe ndakemera, man. Si ibyo gusa, man. None ubwo se ni ibiki? Uzi amaraso yayo? Ubwo amaraso inzoka? Yasaga ngira sosi mwasize munsi y'ameza. Nawe murayibonye, man, ariko inda yawe igabanya. Ruraho. Wapi, man, ntabwo ari ndamana none uko ariko bisa uragira ngo igenze ute? Aya ngo baba bagitumye kurya uko gisa. Erega afite urutwe rumwemerera. Mu rutwe rwayo ngo banditsemo isaha yo. Wapi, man, mwinuka nanjye ntabwo Kirahura. ari jye, man. Kirahura, kirahura. Tipe yaranyemeje. Jama, bon appetit, man. Ugize petit mu rugo rwanjye. Ntako nawe ntukivumbure, nabimenye ni za story z'abasaza, ahubwo apeti nawe utaba udututse sha.